Akazi karakendereye muri iyi minsi, abari mu mazu ntibashaka kuyavamo. Ubu turaza kubaho gute muri iyi korona? Abantu bakwamiye mu mazu ntibashaka kuyavamo. Akazi kanjye nkakorera kuri telefone, none ndabona nta n'umuntu ushaka kumpamagara. Ubu turabaho dute koko? Mana dufashe iyi korona irangire, abantu basubire mu mirimo, turebe ko akazi katangiye. Nababaza se mbaye ntabagora? Watubaza nta kibazo. Niriwe nzenguka muri karitsiye nabuze ahantu nakwinzu wandangiye inzu kweli. Ntago wibeshye rwose, ndi n'umukomisiyoneri. Ngaho se nyine ndangira inzu. Inzu se ingana ute se? Nshaka inzu nini. Ariko umenye ko nta by'ubuntu. Ndabizi iby'i Kigali nta by'ubuntu. Inzu nini irahari hano ruguru mu gipangu mbamo, inzu irimo. None se twagiye ukanyereka? Kumagurutsa ku iseta ngiye ni 2000. None se aha uri ni ku iseta? Ahandi ni ku iseta, dore ni ku gasima. Ikintu cya mbere nkeneye ni inzu. Niba ushaka bibe bitatu. Shara ndayikwereka, nuyibona ahubwo uranayarenze. Tugende nyikwereka. Ni nziza se? Nziza gusa. Wowe nuyibona ahubwo urampa 5. Reka duce hano niho ya bugufi boss. Ahantu kwera unzanye ubu hari inzu nzima. Aha hantu harimo inzu nziza, nuyibona nawe urahita uyishima. Nuko hano ari y'ubusamo nari ngucishije, ariko hano hari inzira nziza. Koko ibisi bya bintu byanyu Oya ntabwo ari iby'abakomisiyoneri, urayishima. Ahantu harimo inzira. Ahantu hari inzira. Dore naha rero boss. Ahantu kwera ari y'ubusamo. Ni y'ubusamo. Dore inzu ni iyi ngiyi. Urabona dore iri mu biti, ni amahumbezi. Ni ahantu heza. Aha hantu ni heza, nawe ko wewe nuhabona urashima ahubwo urampa 5. Nyine urebeye inyuma ni nziza kabisa. Tugere ko n'imbere urebe nta kibazo. Tugere n'imbere urebe. Aha hantu rwose nabikubwiye kuri buhashime. Dore inzu ni iyi ngiyi. Hano hari icyo wayinenga se? Dore nawe wihera amaso. Niyo nyiri inzu yabagamo. Agifite akagore kagira amatiku, utamenya ukuntu kameze, kirirwa gateranya abantu. Umugore aramutaye, amajije kumuta asubiye iwabo yahukanye. Umugabo aravuga uti reka nigire muyiri hano ruguru ntoya, aba ariyo niberamo. Umugabo nyine ayishira ku isoko, asigaye ari we n'umwana, yigira mu kwibera mu ntoya iri hano ruguru. Urabibona rwose ko ibereye amaso. Ndumva yaragendesha. None se wamunyeretse tukavugana? Reka mukwereka, dore ni hano ruguru, ni hafi rwose. Yaguyemo, dore hose baramwishyura, hose ni iwiwe. Gusa mwituriye mu biti basi. Nta kibazo mbaza rwose, ndateze amatwi. Mama yagiye he? Mwana wanjye rero, mama wawe nakubwiye ko ari hafi kuza, sibyo? Nanjye ndategereje, yambwiye ko azaza vuba, reka dutegereze turebe, ashobora kuzaza muri iyi minsi ya vuba, humura, sibyo? Kandi nanjye turi kumwe nta kibazo uzagira, sibyo? Ariko tutari kumwe biragoye. Aho yaje gutura avuye muri iriya nakweretse ugiye kuba ko yaraje mu kazu gato. Ubu urusaku rw'imodoka bararukirara. Ararukira aramutse. Ni komisiyoneri. Komisiyoneri. Meze bite boss? Meze bite? Sawa ni sawa. Kuri iminsi mwiriwe nawe. Atari nawe urabibona igihe. Utari umaze iminsi utangira bimeze bite? Iminsi nuyireba stay home nyine. Cyakoze iminsi yo ni danje. Nanjye yanzonze ubu dore no kwirirwa mu nzu n'umwana sinyitembera bimwe byanjye. Nyatari. Amakuru se mugabo nawe. Twari tuje kureba inzu nari nayibonye yari yanyeretse. Bamweretse. Uyu ni umukiriya narinzanye wayanze yo hepfo, yarayibonye yayishimye, nari muzanye ngo mwumvikane. Nta kibazo. Noneho ni karibu rero mu nzu, reka tuvuganire mu nzu dore imihanda ibisakuza, sibyo? Karibu. Karibu rwose. Dore ni ahantu ibera. Mbese niko yarasanzwe hano hasi. Nari mpaza aha ngaha rwose. None se umeze neza? Mwari mutuye he? Twari dutuye ku Muhima, ariko wumve ngo ibiza byaratuziye biradusenyera. Ibiza byose ibiza ni ikibazo muri iyi minsi. Gusa nta kibazo n'ahangaha bameze neza. Mbese ahubwo iriya nzu n'ahangaha? Gusa ntabwo yakubwiye, nabamubwiye. Ntabwo namubwiye byaduciyeho. Ariko nawe ntiyigeze ambaza, nawe niba tutabyibutse. Twatinjira mu magambo. Nta kibazo. Inzu yanjye rero nyikodesha 100,000. 100,000 ko harimo amazi n'umuriro, ngafata ku mezi, ngafata guhera ku mezi 2. Niyo mafaranga mbona. Oya byibuze 80. 80? 80 ko yaba ari make boss. Oya 80 ntabwo yaba ari make. Yaba ari make. Gusa kuko numvise ibibazo byawe by'uko wasenyewe nawe, nagukuraho 10 kamara 90 byibuze. Nta kibazo. Nta kibazo kuko nshaka inzu byihuse cyane. Ahubwo bibaye uko bimeze twabikora gutyo. 90 nta kibazo. 90 rwose ntacyo. Amezi 2 ariko. Ntacyo. Ariko gusa ukwezi kwa kabiri ndaba nguhayemo igice. Nanjye ndumvikana cyane. Noneho twakwandikirana, sibyo? Twakwandikirana kuko nshaka kurara nimutse nkayiraramo. Ushaka kurara nimutse? Wabonye isa neza se? Oya ntacyo twa muntu yazayikora arimo. Nta mpamvu yo kwirirwa mu gasozi kandi numvise wambwiye kwirirwa mu gasozi. Boss. Se yandi waba yamaye nkabanyakenyereyeho da. Oya wigira ikibazo ariko. Ahubwo uramfasha dushake imodoka. Iby'imodoka ntubigireho ikibazo. Ibyo rwose nta kibazo. N'imodoka iraboneka ngiye. Icyo niyemeje. Aranga ibintu byose najyaza gukora. Reka ahubwo mbanze mvugishe madama kwakwanye tugere tuve mu gasozi. Babanje ukambwira izina ryawe se nkaba nandika amasezerano. Shyiraho Murenzi. Murenzi yitwa Murenzi. Amafaranga ariko ya muri mugabo nabonye nawe ni umwana mwiza ifaranga ararifite. Ntiriciyemo rero dore nawe hari uratangiye bimwe bya. Komisiyoneri dore amafaranga yabuze muri iyi minsi byarakaze. Turaturanye ariko nta no uretse gato pasi mbanze nandikira amasezerano y'inzu aha ngaha. Tunganya ibintu inzu nari nyibonye. Nari maje no kuyishyura. Oya n'abapakira imodoka hari umuntu wari ugiye kuyinshakira. Gera vuba ariko tugire tuve muri urwo rugo rw'abandi. Nari mvuganye na madamu. Mwavuganye? Komisiyoni waje se ukajya kunshakira iyo modoka. Nanjye ndahari rwose tugende nyikwereka imodoka. Tugende magera y'inzu irembo nanjye. Yego yego. Komisiyoneri rero wowe wakoze cyane. Sawa rero njyewe reka mbageze aha ngaha hari ibyo nari ndimo mu nzu nabyo ngire mbirangize. Nari patro reka nanjye murebere iyo modoka. Ubwo turavugana. Ubwo turavugana muje. Sawa sawa. Sawa mwiriwe. Ay, inzu yanjye ubu ndayitanze kabisa. Mada, uko kwitana simba meze neza nk'abandi bagabo koko. Uvuze ko nayo ndi umusore nzongera nshake kweli. Nsigiye akana karacyari gato. Mada, urabemukiye kabisa. Nta kundi ariko kambashira agafunguzo k'amazi nyitange nyine ukarakora. Umugabo we bimeze bite ko yambwiye ngo azamvira mu nzu, byagenze bite? Iki cyabaye gituma atava mu nzu? Nawe ategereje ko korona irangira nk'aba bandi bose numva ibyo biga bambwira buri munsi ngo bazavamo korona irangira. Mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Yego. Nashakaga nyir'urugo. Ni wowe nyir'inzu? Yego. Okay, kamukurebere. Sawa. Salama boss. Sha tumeze neza. Sha ndabaramukiye mwihangane. Hoya nta kibazo. Gusa ariko nahimbazanye agafunguzo k'amazi natekereje ko mwaza kugakenera nijoro mwaje naryamye mbukuru nkaba. Hoya nta kibazo ahubwo nari nabuze n'ahantu mvoma. Sheri wazanye se agatebe tukaba twicaye hano. Oya ntago nicara. Ntago nicara ndihuta. Harya hano bahahira. Ya ndahakwereka ndahakwereka nta kibazo. Karame mugabo mwiza. Ngwino bakubwira aho uhahira. Ni hano hafi ntago ari kure naho munsi ya Nyarikotiku. Gusa iyi ngiyi yo ndakeka ntago bagira ibyo kurya byinshi. Mugize ibyo mubara kuri iyi ngiyi hirya ariko niyo iriho ibyo kurya cyane ibyo mwakenera Nyarikotike naho nta kibazo ntago ari kure ntago bizabagora. Shere reka murenze irembo ndaje reka nzi. Yego mwirirwe murakoze. Mwirirwe. Begi Bogar arubatse se cyangwa ni umusore? Aha.